Ni M23 igerereye ibice byinshi bya teritwari ya Rucuru, dore ko ikomeje kugaragaza ubutwari ndetse n'ububasha bwo gufata byinshi mu bice bya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Aho yerekeje ibitekerezo hose hari itajya mu biganza byayo, ndetse kandi imirwanire ikomeje kuzamuka, dore ko Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ikomeje kugira ubwoba ndetse no gutinya ko M23 ishobora gukomeza gufata ibice byinshi mu biganza byayo, nubwo bwose Repubulika ya Demokarasi ya Kongo bakomeje gukora ibishoboka byose, batumizaho SADC, abacanshuro b'Abarusiya, Abanyabulgaria, FDLR, Mayimayi, Nyatura n'ibindi bice, ndetse n'abandi bacanshuro batandukanye bagenda bahitamo gufasha Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gisirikare cya FARDC. Tugwaye ikaze. Ni ku kibuga cy'imirwano ikomeje guhanganisha M23 ndetse na FARDC. Uru rugamba rurarimbanyije. M23 ibice byinshi ikomeje kubyigarurira, dore ko imirwano ikomeje hagati ya M23 na FARDC ifatanyije na FDLR, Mayimayi, abazungu, Nyatura, SSMC, APCRS n'abacanshuro b'abazungu muri teritwari ya Rucuru ndetse na teritwari ya Masisi. Urugamba rukomeje kuvuza ubuhuha, dore ko nanone komeje kuvuga ko kuri uyu munsi, ku itariki ya 7 ukwezi kwa 3, aribwo M23 yagombaga gushyira hasi ibirwanisho byayo byose, imbunda ndetse n'ibindi bikorwa bya gisirikare, nk'uko byari byemejwe mu nama zitandukanye, ndetse nk'uko João Lourenço, perezida wa Angola, yabigarutseho ndetse abivuga. Nanone kandi M23 ikemera ko igomba kubikora ku itegeko rya Emmanuel Macron nk'uko yabisabye, kandi ngo bigomba gutangira gushyirwa mu bikorwa. Gusa bavuga ko batagomba kurambika intwaro cyangwa se ngo barebere igihe cyose FARDC, abazungu ndetse n'abandi bacanshuro bose biyemeje kwifatanya na FARDC bashaka kugaba ibitero kuri M23, ku birindiro byabo ndetse no ku baturage baje gukiza. Ngo ntibagomba kwifata amapfubyi, ahubwo bagomba kugaragaza icyo bazi ndetse n'icyo bize n'icyabahagurukije mu birindiro byabo, ndetse bakava no mu ngo zabo. Tugwaye ikaze rero ku buryo burambuye. Ni amakuru ya M23 na FARDC. Niba ari ubwa mbere ubanye natwe, urebe hepfo hirya maze ukande subscribe, tujye turushaho kubana umunsi ku munsi, kandi amakuru yacu ajya kugeraho mu ba mbere. Tugwaye ikaze. Kuri uyu wa gatandatu, Werurwe 2023, umutwe wa M23 wabashije gufata agace ka Kirima gaherereye muri groupement ya Matanda, chefferie ya Bwito, hari muri teritwari ya Rucuru, nyuma y'imirwano ikomeye. Amakuru dukesha imboni yacu iherereye muri teritwari ya Rucuru avuga ko nyuma yo kugabwaho ibitero na FARDC ifatanyije n'abarwanyi ba FDLR, Abanyatura n'imitwe itandukanye ya Mayi Mayi, M23 yabashije kubasubiza inyuma, irabashushubikanya, birangira yigaruriye n'agace ka Kirima muri teritwari ya Rucuru. Ni imirwano bivugwa ko yaguyemo abarwanyi benshi ba CMC, Nyatura, APCRS na FDLR, dore ko aribo bari benshi ndetse banayoboye iki gitero bari bagabye kuri M23 bitunguranye. Aka gace kiyongeye ku tundi duce tumaze igihe twarigaruriwe na M23 muri teritwari ya Rucuru, ndetse kugeza ubu uyu mutwe ukaba uri kugenzura 85 by'iyi teritwari yose, ubwo ni teritwari ya Rucuru. Ibi kandi bibaye mu gihe kuwa gatatu, Werurwe 2023, i Luanda muri Angola, umutwe wa M23 wemereye perezida João Lourenço Goncalves ko uzahagarika imirwano bitarenze kuwa 7 Werurwe 2023 no kuva mu duce wigaruriye, ariko benshi bakemeza ko bizagorana, dore ko FARDC n'abafatanyabikorwa bayo badasiba gusaba ibitero ndetse no kugaba ibitero mu duce tugenzurwa na M23, bashaka kubyigarurira ku ngufu n'imbaraga za gisirikare, nubwo M23 ivuga ko igihe cyose imbaraga za gisirikare zizakomeza gukoreshwa na FARDC, Mai Mai, Nyatura, FDLR, abacanshuro bo muri Wagner Group, abacanshuro bo muri Bulgaria, SMC, APCR, abo bose ngo M23 igomba kuzakora igishoboka cyose ndetse n'icyo yize, icyo babereye mu ishyamba, kuko ngo barakizi, ndetse kandi ngo n'icyo abahagurukije cyose bakizi neza kurusha abandi bose. Ese koko intambara ya M23 izarangira? Koko M23 kuri uyu munsi iraza guhagarika imirwano, iraza kuzamura amaboko? Ibyo byose ntibikomeje kwitegwa mu bijyanye n'ibyemezo by'uyu munsi ndetse n'imigendekere y'urugamba. Gusa icyo tukusaba, niba koko ukomeza kubana natwe, twibutse ko ibi byose bikomeje kuba, bikaba mu gihe.